Umunyamakuru munyengabe Murungi Sabin wa Isimbi TV yashimiye kuba yakoze ikiganiro cyo gutabariza Dr.Kanimba Vincent urwaye bukomeye akaba akeneye ubufasha bwo kwivuza gusa ariko nanone yagayiwe kuba mu kiganiro yakoresheje imvugo ikakaye irimo amagambo akomeye yakomeretsaga uyu mubyeyi bityo muri iki kiganiro tugiye kuganira ku bintu icumi ugomba kwitondera mu gihe uri kuganira n'umuntu ubabaye urembye uri mu bihe bikomeye cyangwa n'undi muntu wese uri mu bimugoye gusa mbere yuko dukomeza link yo gufashiriza uyu mubyeyi pininze muri comment ubufasha ubwari bwo bwose buzagira umusanzu utanga ubuzima n'ubuzima byiza n'ibibubamo umuntu wari wese yahura n'ibibazo umuntu wari wese yabona ubuzima bwiza gusa ariko nanone mu gihe umuntu ari mu buzima bwiza agafaranga kari kuza nta n'urwaye arwaye nta umubiri uribwa biroha cyane kuba atabasha kumva uburibwa abandi barimo yewe umuntu akaba yanakumva wenda hari urukingo yakingiwe urumurindi ibi byose byabaho cyangwa umuntu akaba yagira ngo ibi byabayeho hari ibi bakoze bikaba aribyo biri kubagaruka gusa ntabwo ariko bimeze ubuzima n'ubuzima igihe cyose buri wese yahura n'ibibazo nta muntu umva uburibwe kurusha umuntu burimo gusa nubwo bimeze uko hari uko wakwitwara ukaba wagabanyiriza uburibwe umuntu burimo akaba n'uko wagenda ukabaho umeze nk'uri kumusonga ukamubyina kumubyimba bityo ni ngombwa kwitonda no kwigengesera mu mvugo no mu nyifato mu gihe uri kugana cyangwa uri kumwe n'umuntu uri mu bimugoye na kaminuza yitwa University of North Dakota ikaba yaragaragaje ko imvugo mbi yarembye umurwayi wari wazahujwe n'imiti ikintu cy'ambere ugomba kwitondera ni ukumwibutsa uko yari amerewe atarahura n'ibibazo mu gihe umuntu ari mu bimukomereye ntabwo uba ugomba kumwibutsa uko yahoze amerewe ngo umwereke ko yahoze ameze neza none ubisika biri kumwigisha uti wahoze ukize none dore warakennye uti wahoze uri umuntu ukomeye none dore uwabaye nk'abandi uti wahoze ufite ubuzima buzira umuze none dore umubiri warakwigarutse ibifatwa nko gucyurira umuntu ugaragaza ko hari wishimiye ko ari mu babara arimo bikaba bisa nkaho uri kumubwira uti hamahame wumve nawe reka isiga ukarange uti warariyumera neza reka nawe wumve ibi ntabwo ari byo ikintu cyakabiri utagomba gukora mu gihe uri kugana n'umuntu uri mu bimugoye ni ukumwigisha amasomo y'ubuzima ari kwigira mu ngorane arimo ubuzima burigisha buri gihe mu ngorane ni bwo abantu twiga cyane gusa mu gihe umuntu ari mu ngorane kabone nubwo haba harimo amakosa ye ntabwo ari cyo gihe cyiza cyo kumubaza amasomo ari kwigiramo icyo ntabwo ari cyo kintu cyo kumufasha niba ukeneye kumwibutsa amasomo y'ibigoye arimo biri kumwigisha uzategereza amere neza ubone kumwibutsa naho ubundi kuyamwibutsa yibabariye biba ari ukumusonga unamutera agahinda ikintu cya gatatu ugomba gukora mu gihe uri kuganira n'umuntu uri mu bubabare ni ukubanza ukishyira mu mwanya we ukabasha kumva uko amerewe mu gihe uri kuganira n'umuntu uri mu bimugoye ubanza wishyire mu mwanya we wumva ubabare arimo wibaza abaye ari wowe ibizanatuma hari imbarigo utarenga ibi nubikora kagaho kari ku wundi gahandurika bizatuma ugahandura witonze wibaza uti yaba ari njye nakwifuza kugahandurirwa gute bituma umuhandura neza ibizatuma ubasha kwiyumvanamo n'uri mu bimugoye akwiyumvemo abona abonye umuntu wisanishije nawe bizamuhumuriza bimukomeze gusa n'ugenda ugaragara nk'utagira amarangamutima bitari n'uko uzamukomeretsa mu mvugo azayibona kuri kumukina kumubyimba ikintu cyakana ugomba kwitondera ni ukumushinja kuba inkomoko y'ibibazo bye nibyo hari uwajya mu byago abigizemo uruhare gusa mu gihe abirimo ntabwo uba ugomba kumushinja amakosa yakoze kabone nawe yaba yarakoze amakosa atagira ingano kereka niba ushaka kumusonga nyine na wundi uzategereza amere neza cyangwa se niba utabyihanganira kutamushinja amakosa yakoze ureke kumuvugisha iki ntabwo ari cyo gihe cyo kumwibutsa uti nari narabikubwiye ntabwo ari cyo gihe cyiza cyo kumwibutsa amakosa yakoze ntabwo ari cyo gihe cyo kumwibutsa kwanze kumvira se na nyina yumvirije ri uramenye nubwo yaba yaranze kumva nkana uzamwibutse nyuma ikintu cya gatanu ugomba kwitondera no kumaza ibindi bibazo bikomeye ku buzima bwe umuntu uri mu bimugoye ntabwo abakeneye umuntu umunaniza mu mutwe niba afite ibimugoye muri icyo gihe ntabwo abakeneye umwibutsa ibindi byaba bitameze neza mu buzima bwe ibibazo byo kumwinjira mu buzima cyangwa se ibindi bimujyana mu bikomeye ku buzima bwe byo bishyira ku ruhande ikintu cya gatandatu ugomba kwitondera mu gihe uri kuganira n'umuntu uri mu bimugoye ni ukumubaza uko wiboneye ntabwo uba ugomba kumubaza ibibazo ngo pa utabanje kubisasira uba ugomba gusasira ikibazo wo kugitura hasi ngo pa ukakibaza mu buryo bumwubaka pa n'uburyo bwo kumugonga ibizatuma anasubiza neza kandi adakomeretse
Ikintu cyakintu tutagomba kubwira umuntu uri mu bikomeye ni ukumwereka ko hari abandi bari mu bigoye kumurusha, ko wenda wari kwitatsa. Nibyo wenda hari abari mu bigoye kumurusha, banababaye kumurusha, ariko uburibwe bwose ni uburibwe kandi bwumvwa cyane na nyirabwo kurusha undi muntu uwo ari we wese. Ushobora kumwereka ko hari abababaye kumurusha, bikaba nko kumubwira ko we yiriza ko hari abandi bakwiye kubabarira. Bityo mu mvugo tujye twitonda, kuko uburibwe aba ari uburibwe kandi buba bumugoye. Ntabwo bakeneye kubwirwa ko ubwo buribwe ntacyo buvuze, bitewe n'uko wenda hari abandi bari mu bigoye cyane. Tujye twinda no gukoresha imvugo ikakaye, ureke kwerekana ko nta marangamutima ugira. Yego nibyo agaho kari kundi karahandurika, ariko nubwo gahandurika yutekereza abaye ari wowe uri kugahandurwa, kuko byanabaho kuko ibintu byose burya bishoboka. Utekereza uko waba wifuza kugahandurwa, hanyuma ari kugahandura uwo uri guhandura. Ikintu cy'umunani utagomba kubwira umuntu uri mu bikomeye ni ukumaza uko bizagenda ibintu nibikomeza kumera nabi. Ntabwo umuntu uri mu bikomeye aba akeneye umuntu ukomeza kumaza uko bizagenda ibintu nibitagenda neza. Uti wenda se uburwayi nibukomeza kwiyongera uzabigenza gute? Uti se wenda ubushobozi nibugushirana uzabigenza gute? Ukamubaza byinshi uti ese ute se biwiringiye n'ibyangu uzabigenza gute? Ibibazo nibyongera ibibazo, ntabwo biba bikenewe. Ikintu cy'akenda ubugomba kwitondera ni ukumubaza ibibazo byinshi. Umuntu uri mu bimugoye ntabwo abakeneye kubazwa ibibazo byinshi, ntabwo afite imbaraga zo gusubiza buri kibazo, kandi uko ibibazo abazwa biba byinshi ni nako yabarizwamo ibindi bimukomeretsa. Bityo jya wirinda kubaza umuntu uri mu bimukomereye ibibazo byinshi. Ikintu cyacu mugomba kwitondera mu gihe uri kumwe n'umuntu uri mu bimugoye ni ukutamwumva. Jya wisanisha nawe umwereke ko muri kumwe, umwumve woye kumwima amatwi, ureke kuba wamwereka ko ibyo akubaza cyangwa akubwira nta shingiro bifite. Umubere umuvandimwe abone ko kuko hari umuntu ubasha kumwumva, umwereke ko uri kumva uburibwe arimo, ibizamufasha mu bibazo yaba arimo. Mu buzima ibyiza ni ibi bibaho byose, kandi byaba ku muntu uwo ari we wese uri mu bibazo abakeneye kwitabwaho, ntabwo abakeneye abamusonga. Twige kuganiriza no kubanira neza abari mu majyi. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni icy'Isaniro, urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Berarime, ndabashimiye. Buri muntu wese yifitemo imbaraga, buri wese yifitemo ububasha, ububasha bwo guhindura isi. Izi imbaraga ariko kugira ngo uzikoreshe ubukeneye umusemburo, kuko umusemburo iyo ubuze izi mbaraga zipfa ubusa. Nk'umusemburo wo kubyutsa ububasha bwa buri wese agahaguruka karabagirana, impamba y'ubuzima ni igitabo ukeneye mu rugendo rwawe. Impamba y'ubuzima ni igitabo cyanditse mu Kinyarwanda, gikubiyemo amasomo, amayeri n'amabanga yagufasha guhirwa mu ngeri zitandukanye z'ubuzima. Ni igitabo cy'Isaniro cyanditswe nk'impano igomba kuba impamba y'abashaka guhirwa mu ngeri zose. Iki gitabo wakibona mu buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa se ukakibona giprintinze. Twandikire kuri WhatsApp 0788163038 cyangwa twandikire kuri email ariyo isaniroempire@gmail.com cyangwa dusure kuri wa 3@isaniro.com.